iyo uri kugenda gutyo ku muhanda abantu nago bavuga ngo eh yirashye kuba ari umuhungu abantu babivuga benshi cyane ariko baravuga ati yigize umuhungu yeyo nkunze ikintu ngitaho kandi noneho nkunda nyine imyambaro y'abahungu cyane bundi beach kuno ngiye nyifata ngiye nago nyine nyifata nko kundi umuntu wenda yifata sinzi igisigi ki beach mama yarabyumvise atambaza ati no si umuntu ni gutabisugi akaba ni beach ndo Paccy nawe yarakonje cyera yarafite hiti arafite hiti kabisa ari nje narebaga indirimbo y'abarapera ariwe mukobwa we nyuno urimo mwumva ni shema biteye ubwoba ariko ubu ngubu nawe sinyumubona nimba ari ukubingagara ugakwama nkunda gukunda umuntu bitewe n'igikorwa akora ariko kuvuga ngo ndamubonye ngo ndasaze Jimora, shaki faranga, simezing out zikubara, ra, ra. Chakako what's in your mouth, tibajiwe, nanyamachoma, chakakunza nida nakadisera, batubona nkabateri sederi. Mazing habarisha bench, ukahitunjana kujisen, akukanya tujazi jisen, yamarida tanji ya kwicha bashens. Mubikari uzama ni mari kuko ndi kibebe cy'umwari mereza nguhe icyo nshaka ome nanje nditeguye kuguha icyo waremewe ye niba mukogwa miss money none ngiye kubaririmbira akandi kaboro gatoya cyane kandi kari bubanezeze kabisa Duwaza mani kwa rukari, sinja mbarizwa mu mafari, sinabafata uko batari, bamwe bancaka ndi tayari, ni hatari, nkundi mari, mvuze nabi, mungarani, bamwe bapata uko ndi nari, yahuze nguca muri Ferrari, hey, ninjye bavuze wabaseje, nimbaca n'impande munataruke, munanyaruke, mubanguke, mwiruke mutebuke, mukanguke, bitch, what you want, nizere ko nawe unyumva ahantu hose. Hey, mama koros, nikafuchire ahantu hose. Yeah, just hose baranzi, n'abandi biyita abahanzi. Yeah, n'abanzi bigirira amashyari batananzi. Muragatsindwa na nyagasini. Nyagasini wampaye ubushobozi bwo kwica amabi. I lead, kuma weed, kuchi, nibishi, nibisni, nibi bitch, the movie, miss money. I lead, kuma weed, kuchi, nibishi, nibisni, nibi bitch, the movie, miss money. Ubu rero kano kanya kabisa tugiye kujya kuri BigTown ngiye kureba umugabo mukuru witwa Paccy ubundi tuhatwike hashe mukomeze mukurikirane kabisa kuri BigTown Kripa BigTown eyes one more time I go by the name Paccy and this is BigTown TV Icyo mugomba gukora buri munsi murakize no gukanda sub kubarata ikandaho numara gukanda subscribe everything ibintu byose kuza kuri wewe ni faster kuri phone yawe kuri smart tv yawe na handi henshi atandukanye nyuma ya byose uyu munsi turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane ukiri mutoya ari talented muri hip hop arimo kubikora neza muri iyi minsi so byabaye ngombwa ko tu mushakishe tuze kuvugana nawe kubijyanye na numukobwa kuba muri industry music cyane cyane hip hop ni music irimo gufatwa nka music y'ibirara kuva kera kugeza n'ubu ngo hari abantu batekereza ko ari music y'abandi bagurya ngo yo but all in all it's all about music turi kumwe na Labia welcome to the show pa kabisa ni Rabia aka Miss Money ndakeka hari abantu basanzwe banzi hari abantu bambonye bushyashya tu ariko mugiye kumenya kabisa ni show Rabia it's all good dutangiye ku myambarire yawe usha wambaye neza nk'umuraperi kabisa urakoze cyane yeah your sneaker rye yitwa gute ni Jordan 4 I love the color
On the red, on the white, yeah, kabisa ndavivu. Na mabarbe. Eh, aga kaptura ni kagufi chane. Oya kona arivi. Arivi nyine niyo style tu. Iyo uri kugenda gutyo ku muhanda abantu bavuga ngo eh yirashye ko ari umuhungu. Arantu babivuga benshi cyane ariko baravuga ati yigize umuhungu. Ko wabibona ko ndi umukobwa. Bavuga ngo yigize umuhungu. Bakundi bajye bavuga ngo ni tomboy. Aha, ako kantu. Nanjye barabivuga benshi cyane. Bavuga gute? Baravuga ngo uriya mubebe ameze nk'abahungu, uriya mubebe nshaka kubakunda n'ibibebe. Uriya mubebe nyine bakamutindaho tu dreads imyambarire. Wowe wisobanura gute? Nshange ndi umuntu usanzwe, ni ukuvuga ngo ikintu kijyanye n'imyambarire ntago biba bihuriye ngo n'imico. Cyangwa se n'iki umuntu ari cyo cyangwa se n'icyo akora tu yeyo nkunze ikintu ngitaho kandi noneho nkunda nyine imyambaro y'abahungu cyane. Twa tuntu turi mu maso hano batwita gute? Tungutu n'utwaje. Reka kutubeshya ba. Tungutu nyine ni utuntu dutuma nyine medita fresh nareba neza. Boyfriend abyakira gute kuba abantu bakugereranya n'abahungu? Iyo mufite nyine abari ntari binyine ntago bitindaho kuko n'ubundi aba aragiye kunereta bibona. Iyo nawe mfite nyine ubwo ntawe ubivuga tu. Uwawe yajya kubwira gute? Sha nyine abikunda gutya tu. Ariko ubu nawe mfite. Ariko uwo meruka yabikundaga gutya. Byaje bigenda gute se? Nyine ni inzazi nyine tu bino bisanzwe. Nta bintu birenze twapfuye nyine. Ibintu bisanzwe. Ese Rabia afite imyaka ingahe? Rabia afite imyaka 19. No muri 2002. Izina ryawe nshobora kuba ndivuga nabi ni Rabia cyangwa ni Rabia? Ni Rabia. Ara. LL nyine. Rabia, okay. That's what's up, yo. Rabia yiga umwaka wa kangahe w'amashuri? Rabia asanzwe akora iki? Rabia yiga mu wa gatandatu segonderi, yiga turizme. Ubundi iyo mvuye ku ishuri nigita mu muziki tu. Nta kindi kintu wenda mfite nkura nyine ku ruhande. So music wayitangiye gute? Nayitangiye nyine byari ibintu bisanzwe, ni ukuvuga ngo njye ninjiriye umupro naramwandikiye nyine wakoraga muri The Main yitwaga Rijoni. Niki cyatumye umwandikira? Ni ugutinyuka, njye numvaga ko ashobora kumfasha aramutse akunze impano yanjye tu. Ndatinyuka ndamwandikira, ntabwo nyine ncika intege. Ndamwandikira hanyuma nyine ndamuririmbira arabikunda, amagahunda. Niki wamwandikiye? Naramwandikiye nyine ndi umukobwa nyine ufite impano, ndi umuraperikazi ufite impano nyine kandi nyine nshaka kugera ahantu nyigeza, ariko ubushobozi ni inzozi nyine. Niba ufite ikintu wamfasha nyine, ndabizi abantu muba mufite, muba mukora ziriya boro nyine, muba mufasha abantu baba bafite impano. Kuko namwanditse ndavuga ati rero nawe wenda ubashije kumfasha wamfasha nkagira ahantu nyigeza n'ibikorwa byanjye nkabisangiza abanyarwanda muri rusange. Urwo rwandiko yarwakiriye gute? Nyine yahise ansubiza ku kanya arambwira ngo ufite indirimbo. Tugiye nta n'indirimbo nagiraga n'imwe, ndavuga ati we, ariko nabaga mfite utuvideo nakoze bisanzwe ndamuririmbira. Arabikunda arambwira ati noneho wowe uzaze stu. Ahitama n'umunsi kabisa wo kujya muri stu hariya muri The Main mu Kagarama. Njyayo mukubitiye arasa arahita ambwira, twanarekodinze indirimbo twikinira duhita tuyikora, mba ndaririmbye hashize nk'iminsi nk'ingari yayikoze n'igihe gito ahita yima atanyishyuje nta kindi kintu kumfasha tu kabisa. Tumukubitira aremera cyamita mwemeza. Imirongo wamukubitiye uwo munsi wa mbere ni iyi, uracyayibuka? Ndayibuka. Ushaka ko nyigukubitira nawe?
nzanira Lamborghini ibye y'iminsi no gutwika kwinshi tubaho tubara iminsi pana aba minsi bahora ku beach bahora badingiza sha harimo nibikarata gemora chaka ifaranga simeze nka uti zikubara ra ra chaka ko wotse nyama uti bagiwe na nyama choma chaka kunzanira na kadesera batubona nka baterisereri maze nka barisha bench ukahita unjana ku gisenyi ako kanye tugeze igisenyi amarira atangiye kwica abashenzi That's what's up. So industry is an amazing thing. We are not only talking about the music industry. Nana bakatira nuko mutajya mu binyubahira rigisugi kibici uje ncaho wiruka cyangwa urye pije cyangwa urye mire ni wiruka nkurye kinyuma nka zampyise snitch kuba mutanzi mufita ko bakona bakora makazi kuko mungirira amashyari ndi wabundi waturutse Kigali yo ni miss money bavuze katajya yiteza amajyana hola na lale ngo bazimbatashye muze mbere ki Kigali we muze mbere ki Kigali we muze mbere ki Kigali iyo ni drill kabisa ko ni genda utubyumva so ko utubici twawe mutwinshi cyane bundi beach kuntu ngiye nyifata ngiye nago nyine nyifata ngo undi muntu wenda yifata sinzi ariko kuvuga ngo wenda hari aba baby nyine babasazi nyine baba umuntu w'umusazi tumba mbona nyine nanye mitamufata nk'ibice tu atari kuba wenda ngo ni imico ye ngo ibiki
wapi nge nyine niko mbifata tu buri muntu wese bura afite hari ukuntu wenda ryumvikanwa ariko ubundi nge ukuntu nge ndyumva tu numuntu w'umusazi kabisa ba muntu nyine werura utaca ku ruhande biki tuyoberekanya kambivuge gutyo ubungo niko nge mbifata nk'ibice tu nge niko mbifata That's what's up. Okay, muri trap. Trap. Loops na kuri imbi. Aho gona nje kuri imbi la kuri hip hop. Okay, hip hop no problem. Abikora neza neza agenda neza hunda katajara jara neza baba kobwa arankunda hunda ankundira byose yanoranyije mu magana y'abandi Boston stop take it easy twende late manuke pakachini lollipop nibwo buryohe afite power sinkababaze akora cyane za cyane mubanje batashye zahobe zitahe yeye zahobe zitahe ine urumva ko boresha tumuririmbe zigiye zitandukanye to let's go trap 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 kanundi ndim ninje bavuze wobaseje nimbacha nimande munataruke munanyaruke mubanguke mwiruke mutebuke mukanguke bitch what you want nizere kunawo nyumva hanu hose eh mu makoros ndikavukire ahanu hose yen just hose baranzi nabo bandi biyita abahanzi Yay, nabanzi bigirira amashyari batananzi muragatsindwa na nyagasani nyagasani wamaye ubushobozi bwo kwica amabid I lead kuma we kuki kuki nibishi nibisni nibibij ndi mubi miss money ariko aba bitch urayakunda cyane bitch umva ni show so nk'ababyeyi bari kumva lyrics zawe ntago bajya kubaza se hano urashaka gusobanura iki barabimbaza mwiriya naririmbyemo ngo igisugi ki bitch mama yarabyumvise atambaza ati none si umuntu ni gutabisugi akaba ni bitch ni iki kintu nyine washatse gusobanura nyine niko yarari kumbaza tu ndamubwira ati nyine ni ukuvuga ngo ukuntu bagufata si kutari ni ukuvuga ibic ukuntu njye nyifata nawe gusobanuriye nk'umuntu w'umusazi iki ariko none igisugi naririmbye ni umuntu utuje tu ku ruhande rumwe njya mba icyo gisugi ushobora kumereza nka direct translation ya beach mu kinyarwanda beaches ukuntu umuntu wese asabyita ukuntu nyine umuntu wese ahita ubundi azi nka beach umuntu wese azi nka beach nk'indaya kabisa niko ahita abifata indaya y'isugi niko aha ako kantu kabisa yeah so mama wa musobanuye ahita we yarabyumvishije tu nge naramubwiye ati hari nk'umuntu umbona akambona mi beach ariko ubundi umuntu nzi neza tu arabizi ko ndi igisugi tu arabizi ko nuje nitonda nta gitima kibi ariko wa muntu ndebeye kuri nk'umuntu ushaka wenda kundeba nko kuri interview atanzi neza ashobora kuhita avuga ati ni iki beach kiriya kibebe ariko umuntu nzahita byumva focus yawe ni iyihe kuko abahanzi benshi cyangwa abaraperikazi benshi bo mu rwanda baraje baragerageza bava mu nzira na wigeze ukomeza tuvuga imyaka itatu n'itanu itandatu irindwi ari muri game benshi barazamo bakava mu nzira ni iki gituma abakobwa bavamo nawe intego yawe ni iyihe kuko ejo n'ejo bundi twakumva nawe wavuye muri game nshange nta gahunda mfite kuvuga ngo rurema nakomeza kuba mu buzima nzakomeza mbaho umuziki kuko nshaka kugera ahantu kure nkarenga u Rwanda nkajya muri South Africa nkakomeza nk'uko tuba tuzi ba Nicki Minaj nk'uko tuba tuzi ba Pop Smoke turi hano nanjye niko nshaka ko abari hariya bamenye bakanyumva n'izindi nzira wakoresha kugira ngo bakumenye shanu nyine ni ukuvuga ngo ni ugutigita nyine ngize n'Imana ubundi hari igihe umuntu agira ikintu kimusunika ariko Imana ifasha uwifashije nzajya nifasha uko nshoboye ni gite nge situ nkora indirimbo nziza izaza shaka ugize amahirwe yo gukorana collab na Nicki Minaj byaba bimeze gute kuri wowe shaka byaba ari sho nyine ndamukunda ariko umuntu wa mbere burankunda ni Kadibi okay reka dufate Kadibi noneho baguhaye offer ya record label
runaka kujya gukorana na Karibi. Wabyakira gute? Sha nabyakira neza cyane kuko inyinzozi kuri njyewe ni inyinzozi ariko ikintu kitanshine nje nuko nzi ko iyo numvise amakuru ye nyine ya kera nawe nago yumvaga ko abo bakorana bakuranye deje so nange rero buriya bizaba sha kubw'Imana tu hari giye byaba gake gake ndashaka kumbwira abaraperi kazi uzibo mu Rwanda batangiye game kera abu uzi tutangire kuri uwa mbere ninde Shani oda Paccy niki wamuvugaho nk'umuraperi kazi oda Paccy nawe yarakonje kera yarafite hiti kabisa arije narebaga indirimbo y'abaraperi ariwe mukobwa wenyine urimo umva ni ishema biteye ubwoba ariko ubu ngubu nawe sinyimubona nimba ari ukubingagara ugakwama sinyimubona tu na Young Grace nawe naramukurikiranye na urumva yari umukobwa tumeze nk'ahagarariye nyine abaraperi kazi ariko nawe sinyimubona gusa nta kibazo buriya nanjye bagiye kumbona aba ngaba babiri bonyine ni buze bakera abuzi abaraperi kazi uzi bo mu Rwanda cyane ndumva ari abo ngaho bakera nzi abubu ngubu njyewe nzi nyine nzi nyine mu rungano rwanjye tu bazad barusfa bamitazi abantu nyine n'ubundi natwe tuba turapiza injyana zimwe nibo nzi tu harya Lucifer nawe ni umuhanzi Lucifer ni umuhanzi ni umuraperi ajya arapa ubundi akaririmba nabonye zose zikora tu Lucifer chimpmark ararenze babandi abamikazi n'icyo bavugaho abamikazi nabo barabizi kabisa nabo bafite imirongo yabo yihariye abantu batari bumva ku bandi bantu dufitanye twakoranye muri cypher dufitanye n'indirimbo nigeze kuririmbamo verse dufite indirimbo muri Green Ferry kwa Nganji nabo kabisa barakoma okay yes nga Young Grace muhuye wamubwira iki ni ibiganiro byanyu bya bimeze gute ikiganiro cya ikintu cya mbere namubwira ati nyandikire simibi sibyo nibikorwa bye ariko arakonja cyane atuma nyine arasinzira atuma tumwibagirwa akunda gutuma tumwibagirwa so namubwira ati rero garuka mu muziki nyine uzujemo nkuko ubona Bruce Melody sorry kirimbe je gasora ikindi nayo kuri yo poro kabisa hip hop se urabona hari umunsi basiza izagerageza basizamuke muko izazamuka kuko urabona trap na trap tuyimenyeje ubundi abantu benshi ariko ubu ngubu umuntu ari kuyikubita rero bizazamuka ariko ikintu cya mbere gisabwa ni uko abantu nyine babishyigikira bakumva ko umuraperi nawe aba afite ibintu byiza cyane nuhe muhanzi wo mu Rwanda crush yawe abantu uramureba ku crushing nawe wenda nyine mu kuririmba baranyemeza ariko nta bindi ninsetse wo hanze yero nkunda gukunda umuntu bitewe n'igikorwa akora ariko kuvuga ngo ndamubonye ngo ndasaze ninsetse okay bajya bavuga ku bijyanye na peer groups ufite group z'abantu mugendana b'abaraperi maybe bakakwigisha imico itandukanye itari myiza muri society wowe nihe bakwigishije itari myiza nge rero ndi wa muntu nyine utajya wandura ingeso ni ukuvuga ngo ingeso mfite imico mfite ni ibyanjye ahubwo nshobora guhuza n'umuntu tuba duhuje ama vibes ariko ntago nta muntu wari wanyanduza imico mibi kabisa nihe imico mibi utagikunda imico yanjye si hari igihe ndakara vuba kandi iyo ndakaye vuba ndahubuka
So iyo warakaye cyane niki gituma ugabanya ziriya stress niki ukunze gukora kugira ngo ugabanye izo stress mita nikwamira nk'ubuhomo nyine nk'aba ntuje tu nawuza nabantu yiyumvira indirimbo ibintu nyine mba nshaka kuba ndi ngenyine iyo narakaye okay so reka ngo umwanya wo gupromoting ibikorwa byawe unatubwiye kubijyanye na music yawe na future plan and everything no kuvuga ngo ibikorwa byanje njyewe nuko nabivuze nshaka kubigera kuri ariko ntago nta rebombarizwamo nago mfite kano kanya umuntu uri kunsunikamo basi ubufasha kandi icyo ni ikintu cya mbere kiba gikenewe tu so buriya ndamutse mbonye nka management nahita nzamuka kurushaho kubera ko wenda mu rugo nubwo bamfasha ntago ariko wenda umuntu ufite ubwo bufasha ntago tubona kimwe kuko baba bakeneye kunyishyurira ishuri kungaburira umuziki wanjye ugenda gake kubera ko na management mfite nta bufasha mfite ariko ndamutse mbubonye abisa nagera kure kuko mfite imirongo myinshi cyane mfite indirimbo mbananse najye kuri codinga mfite ama audio menshi adafite video kandi nkumva nkabona nk'indirimbo nkavuga ati indirimbo igomba kuba ifite video bitewe n'ukuntu imeze nyine nkaba ndetse kuyisohora umuntu akagira ngo nararyamye kandi wenda ari icyo kintu mbura tu Big up to yourself. Rabia, that's what's up. Yo, tutu kumwe na Rabia mu kiganiro cya one on one hano kuri cameras of Big Town TV. Arakoze cyane n'umwana w'umukobwa ukora injana ya hip hop. HIP, HOP, hip hop. So big up to yourself for mu kuri cyane zigahunda za buri munsi. Support yawe iracyane ku mukobwa wacu kugira ngo icyo neje bundi inzozi ze zo kujya kuzakorana na Cardi B azazigereho. Bitangirira hehe ni hano mu rugo iwacu maze bigakomeza bikambuka borders until tukabibona ahantu hose show yeah that's what's up so Rabia kuri YouTube hari indirimbo twarebamo ego mfite indirimbo ebyiri wandikaho Rabia L A B I A H hanyuma hari indirimbo ebyiri no kuri gufera indirimbo no kuri kinabi dushobora kujyaho hari indirimbo hari cypher warebaho hanyuma none ushaka ko tuvugana wansanga kuri IG Instagram ni Rabia official Rabia akarongo official kabisa muri amasaha 28 That's what's up, Rabia official. I got the name back T and this is Big Town TV. Stay there. Peace.